Nkazimba ngazi nshonje. Si nk'iki kivuye noneho? Ahubwo si yavuye Kodina? Uratukanaga. Kodina, si yo yagiye he noneho? Kireretse. Kodina here. Njyewe. Banguka hano vuba. Njyewe kano. Ah, ntibitujya hano. Nk'iki kivuye se? Uri hehe? Si umuntu umva fuka afite ahubwo mana. Muri Kigali muri ijyaga. Se. Uyavuye he? Nyuma babuja ngo bavuganye ngo ave mu ntara aze hano. Ave he? Ngo yavuye mu ntara nanjye. Yinjira muri iyi nzu asa gutya use mama yamubonye? Ntabwo ndi gucanguza. Simvuga afite. Ubwo se nawe urabona uri umuntu wajya ku cyangwe? Irebere ukuntu usa Iyi pe. niyo mico bakubwira. Mana we, sisi mbega fuke we. Foke na Kigali muri ijyaga buragasha. Ubu nta n'isoni. Byaje ryari se ubundi? Ahubwo se ubu niba ibyaye sinyibinyweye, ntabyo nyinyweye. Ntabwo yabitetse ariko. Ntabwo yabitetse se ubu kuba byonyine yinjiye aho ngaho n'umunuko afite, ntabwo njye nanjye n'ibicapati byose usohora. Myaka. Sisi nawe ntubirekera aho Ni imbere ngaho. mbyiriye zikunda ndacuruje pe. Ugize ute? Umva, fata byose. We nanjye turabisangira se, utabirya wenyine nk'aho wabitetse? Dore rega ko karabifata wajyana ibyawe. Claudine, ariko umaze gusobanuka pe. Ariko umaze gusobanuka. Mama we. Sisi, mana yesu we. Ni njye ndabifata, ni njyewe ndabifata ariko. Ngaho. Muri mu biki? Wagira ngo ubugari bwahiye. Noneho bapfa kure, reba iyi fu, ni wowe ujya ugerageza ukajera hano mu rugo, sibyo? Iyi fu nyibona imeze neza. Arabura nawe inda yawe. None se Wowe ubu na na gake. Waceceka se nyine. Barayigurishije ubundi iki? Cyarayigurishije kirabona. Reka twongere akandi Kandi gakeya. njyewe reka nkubwire, ejo bundi ndobo yari igeze hano Itonde, ni wowe se kubundi ari wowe nabona ugerageza kugira ubwenge. Gerageza inzara. Uyu se amaze iki? Gerageza ibiki. Amaze iki ko nta kintu amaze no muri uru rugo? Nawe reka Ceceka, kunsakuza. kava aha, Ejo bundi ceceka. wari uri kunywa akayuki nanga kukurega. Ye. Yanywe Ageze? iki? Naramubonye. Aya mama, ni inyota yari inyishe pe, mbura uko mbigenza, nta kundi nari kubigenza. Wabuze kujya kuvoma za rufigiza ngo uzane amazi abe ariyo ugotomera, none wagiye kugura ayo kugura akayuki yazanamo ubugari. Mbese ko ari- Yazanamo ubugari. Okay, iyi fi irabahaza kandi nanjye Nta naryo ntabwo. Nanjye njye. Mama, nawe ntawe. Ntabwo burya we ubwe yarabugurishije, ntabwo tumu Mwaba mukabije. Yaragurishije, ntabwo ni ukuyanganaga ifu. Uko Oya, yanganaga. reba ahantu yari igeze. Yarabuye ibyo bendaga kuza Nubwo barabugurisha. nyine nta Yari kintu. igeze hano. Mujye mugira isuku. Ikindi kandi mwumve mbabwire, mujye mwihangana, ikintu cyose nzajya mbaha nta kumba ntagize mba Niba nishyuye, akira umurimo wongeze, nashakishije, njyewe ntabona aho. nagerageje kugira ngo mugire icyo mubona. Muri kunyumva neza bana? Murimo muranyumva? Nta kumba ntagize kugira ngo mbabonere ibyo murya. Itonde ahari. Reba nka petit frère yirirwa hano ntajya mu kazi. Ntacyo muteka ibyo. Nta n'ubwo azi gukora, nta n'ubwo izi iki. Ariko nkaho iyo usakuza ngo ujya mu kazi, iriya firigo twakabaye tugiye gusohoka. Rero se ko njyewe ndwaye, ubwo ndajya mu kazi ndwaye? Akasha. Okay, bari muteka. Umuntu urwaye ngo akayuki. Bari. Ni uko inyota yari inyishe. Ibyo mureka kubiburana, ndaza kuganira nawe mu kanya. Ibyo mureka kubiburana, ngaho reka ndaje. Usigaye uba muri uru rugo shawe. Si ubundi sisi mama yagiye he? Mama, si ntabwo mbizi. Ako kakoze Claudine. Wahamagara tumaze. Claudina! Claudine! Ntabwo ari kumva we. Ngwino hano. Siko bari kunsakurisha ariko. Si ugiye tuba twaguhamagariye, ntabwo uba uri kumva. Ngaho ndebera. Kuri ino capati se n'ibyayi hano. Ni uko nazungishije wa muhungu waje ataza kuzirya. Nawe koko? Niba nawe nari nshonje. Mama yagiye he? Yazindutse mu gitondo. Zindutse mu gitondo. Genda uzane telefone zacu ziri mu cyumba. Kandi njya kureba kandi usigaye hano atasinyaka. Muncungire ndawe, muncungire. Hano we. Surprise. Ah, noneho. Cyakoze icyo ndumiwe. Mana. Abakozi bo mu rugo nimba bafunze mu bwonko, niba bigenze gute, sinzi. Ngaho ndebera. Nari ko amajije kumenyera tu yafashe basi mu mujyi. None ukuntu biri gusa ari kuri uwo mwanya. Ninde wacungiye mbere ngo abe ariwe mbanza kwiha? Zana telefone tubaze ubusa. Ninde se ahubwo ko twe turi abakozi bawe? Ariko muri kuvuga nabi da. Hanagura ameza. Wacungiye nyuma. Hanagura aya meza, agabanya amagambo. Garuka hano. Hanagura aya meza. Reka nzane akantu ko guhanaguza. Si wahamagaye mama? Amayinite ufite wowe? Wapisha. Sisi wagihamagariye babatipi bakaza bakatura hano mu rugo. Kandi koko disi. Ako sinakora ko tuhamagara abana. Ako se nk'uyu nguyu. Babwiriye baze shaka ko mama nta nuhari mu rugo. Yewe kantu. Ntabwo ari kure ko niba bazi abana. Babwiriye baze pe dutwike meri nawe uhari ewana. Ahubwo tugize n'amahirwe. Byahatari maze. Mana we Alex mva. Uramukumbuye none? Byahatari nagushaka kubyumva. Reka nawe yange kumpa. Iwe shabyo byambabaza pe. Byanyabyo ariko. Sinumbwiye ko byanze. Alexis, ça va? Umeze ute? Umeze neza. Wadusuye se? Isha mudusure ni ukuri. Turabakumbuye fo. Ntabwo duherukanye twari twapanze kuza kubareba nyine birangiye ariko nyine twari turi mu rugo twenyine twajyana nyine muze muturebe. Cyangwa mama sinzi ahantu yagiye nyine hari abakozi. Si ni ukuri Imana we. Mwaka ni ukuri turabakumbuye. Ariko na Jobi ntumusige. Sawa turabategereje. Okay, sawa. Yeah. Wow. Umva nibabanguke dutwike umva. Ubundi ni ubundi byayi iki? Ibyayi ngo ishuri kuryama mana au. Sura mukozi ubundi ari kuvuga ni ikigoyi. Ntabwo sundi wamukuye hewe. Ngo ndajyaga mbyiriraga sisi wabyumvise. Ewe ni narwo nabisaba ngo mbishobore. Mva cyakoze cyo agiye guma pira naza agakwiye muri salo. Siko yatumye no kurya binanira n'icyayi kikananira. Babwiye babanguke vuba mana. Cyoko bizabe ntabwo wagikarika. Rekerayo. Ariko muze mumenya ko mbakuriye. Uyu usura muruta. Ntabwo muruta ariko mwebwe ndabaruta. Koso. Ubundi ko muruta. Kiragenda nicyo kitema cyane. Ubwo murashaka kuburya mwenyine rero. Zaho. Taka. Ubundi urarwana mwatuvukana. Kiba gishaka kuduteza mama mana. Uravuga wowe ngo kiba gishaka ko tudahaga ngo mama mama. Ubugari azanye. Si ubwo twari kurya nimugoroba. None se turareka kurya ngo duhage ngo ni nimugoroba. Uzi turagiye kubuteka turya duhage. Ni mama kubera ari buze nijoro tumusige ubwe tube gutwariye. Turamuha gatoya nyine kiwe. Ufite cya gitipe ntukizi kimwe yabonye turi kumwe. Cyambwiye ngo nze kukiriya saa 12. Ndumva nshaka kavange n'ikimpa amafaranga. Turagura ibirayi. Ibirayi. Yego. Waba umenya ubwenge. Uzi turagenda kwiba hahandi hari imitonore. Si wayibonye handi yeze. Nabonye. Noneho ndi kumva turi bunarye neza ahubwo duteke vuba mwana wawe. Tuburye duhage. Niba Mary yasize ubugari tukaba tugiye kubuteka bwose. Reka natwe nimugoroba tumukore surprise. Tuzanye. Ibirayi. Ayoberwa aho byaturutse. Ntabwo ari buze kwibuka ko ubugari twabusanze, ko atari buze kubushaka, ntabwo ari bumenye ko twabutetse. Ejo nakubaza ngo bwagiye, uzavuga ko bwagiye. Oya, turi bumusigireho gatoya. Ko yabujyana. Kuri ubu witetse. Oya, kavamahanga tuzamubwira ko ari kavamahanga wabujyanye, byose biratureba. Ariko si Garafure! Burahiye! Burahiye! Ntacyo ninda gusa. Buretse ntabwo bwari bwashya. Tunde ariko. Ubundi inda yawe yarakunaniye mama. Afa petit frère nawe. Ariko gabanya umunwa. Ubundi wavutse. Mvutse se ntituvuka. Nuka gusa. Wajyana no kuvuka muri uru rugo baragutoraguye. Ngo burahiye. Ntabwo burahiye. Igihe mwabucanira se ntibwari bwashya. Si wajya uvugira hasi. Dubika mwuwo munwa amazi abiri. Ngo kuza ngo bungize ngo ahubwo ngo bwahiye bwahiye. Itonde. Inzara mufite mundusha kuko mwe. Niyo musakuriza so nubwo nduta Ubundi ibintu Garafure ubona. ndamubwira. Ubundi kukuze washatse umugore. Ko muze nashatse umugore se waramushatse. Yabuze ibyo arya kwa nyina, azabona ibyo atungisha umugore. Nanamutunga njye ntabwo azakina. Uwo nguwo afite ibibazo. Garafure yari yatunze umugore ariko. Cyangwa nanjye ubwanjye nabona umugabo. Ako se ubundi se wowe nawe ni ibyo ngibyo bari. Wowe kuki udashaka rero? Kuki udashaka? Wowe. Abantu barishonje muri kubwanuka aho ngaho. Wabizi ishashi. Oya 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 tuzigaruka kuki udashaka? Shaka iki? Yaje ngo kuri ripuziti. Ubwo mwashyushye mutangiye kwenga abagore abagabo mujye kubashaka mwenyine. Ubundi wowe uracyari. Twebwe inzara iratwica. Wowe uracyari akana. Uyu nguyu agukubye kangahe? Umwana se yatuvuga. Uyu nguyu agukubye kangahe? Ubu bugari mu bumuhe murebe ko ari bubujugunye. Umwana. Ukobye kanga so turuta twese hano. Nimba nduta andeke buno bugari burye njyenyine. Wowe umwana nta nubwo ari kuburyo. Nimba azi ko ndi umwana ndeke mburye njyenyine uri kumva. Noneho nanjye nsangane nawe. Niba bwa bugiye gushya jya kuzana ifu. Cyane ifu nayo mbaha abantu ntabwo Muzane hano ndabwisongera, muzane hano. Usobora kunyemena aho ngaho bakabwirira. Baza ariko yasonze ubugari. Baza yasonze ubugari. Sana hano wangegerawe nawe. Muzane hano waryo buso. Ibumuha ariko. Kureba ubwo busura bwanjye. Ungeze None se abantu bakuru birirwa Mukuru hano barwana bawinjiye ibyo wigize watanje. Ubundi icyo azagiye gushaka. Kubwira kujya upfana nk'urwo rubi. Petit frère surere ye. Ufunga iki gipira cyawe. Ako petit frère ubundi wazaje tukamuteranira tukamukubita. Ubundi yagiye gushaka. Ni abacaga. Ni abacaga. Mwese bana tumwe. Tubisura nkabumenye.